Nabasuhuje cyane. Ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira kandi nk'ibisanzwe mwe mubana nanjye umunsi ku wundi, mwamaze gukanda subscribe, mwarakoze cyane. Hanyuma we mushyashya kwica nawe Birakoreka, nguhaye ikaze cyane. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe, ngiye kubereka umuti. Umuti nizere kuri kugaragara kuri kamera. Nizere kuri kugaragara. Uyu ni umuti abantu benshi bazi ariko batajya bamenya ikintu ukora. Uyu muti rero uvura iki? Ku bana, uyu munsi ngiye kuvuga ku bana, uburyo ukoresha uyu muti umwana wawe ukamurinda. Icya mbere mu buzima nk'uko bisanzwe, nk'uko duhora tubyibukiranye. Icya mbere inshuti zanjye ni isengesho. Isengesho risenya ibintu byubatse ku buzima bwacu. Isengesho rirafasha. Isengesho risubizamo umuntu intege, kwa kundi wumva byanze, kwa kundi neza neza wumva watentebutse. Isengesho rigusubiza ku murongo. Isengesho risubizamo umuntu ibyiringiro. Mbese isengesho, icyo utakorerwa n'umwana w'umuntu, isengesho riragikora. Imana irabikora muri rya sengesho wasenze. Kandi nanone burya impamvu tubona imigisha, impamvu tubona ibitandukanye, impamvu Imana idukorera ibintu byinshi cyane tutanatekereza, si uko dusenga, si uko ari amasengesho menshi, ahubwo ni uko nibura hari akantu wagerageje, hari intambwe wagerageje gutera. Ni ukubera imbaraga zayo, ni kubw'ubuntu bwayo, ni kubw'urukundo rwayo rutuma ibidukorera. Si kubw'amasengesho yacu menshi. Burya nubona ibitangaza by'Imana, nubona ibintu byiza bikubayeho mu buzima bwawe, wenda ugerageza gusenga, ntuzirate amasengesho menshi usenga, ahubwo uzirate Imana yo mu ijuru abigukoreye. Kuko ni benshi basenga ntibasubizwa ku kanya, ni benshi basenga ugasanga bahuye n'ibibazo. Ntabwo ari uko gusenga bizakurinda ibibazo, ahubwo gusenga bizaguha imbaraga zo kuba muri bya bibazo. Ntabwo ibigeragezo bizarekeraho ku muntu usenga. Abantu basenga barabizi. Umva, hari n'igihe uva mu yitatu, uwo munsi ukigera mu rugo ugahura n'ikibazo ukibaza, ni Imana mvuye gusenga cyangwa ni iki? Ariko iyo wamenye Imana, iyo wamenye ubuntu bw'Imana, uhita ubona kandi ukanambara imbaraga zo gukemura cya kintu uhuye nacyo. Ya masengesho yitatu uvuyemo, si yo azaguha gutentebuka, si yo azaguha kwibaza ku Mana uvuye gusenga, ahubwo ni yo azaguha imbaraga zo kurwana na cya kintu uhuye nacyo. Ntabwo rero umuntu yavuga ngo gusenga cyane nibyo bituma udahura n'ibibazo, hoya uzahura nabyo kandi bikomeye, ahubwo impamvu uhura nabyo bikomeye ni uko ufite imbaraga zo kurwana nabyo. Rero n'umwana wawe musengere, umwana wawe umwereke Imana, umwana wawe mbere yo kumujyana ahandi hantu muzane imbere y'Imana, niba yamuguhaye. Nshuti zanjye, kubona umwana ni umugisha wundi utangaje. Niba wamubonye mwereke Imana, umusengere, Uwiteka aba ari intambwe ze, Uwiteka aba ari we umukuza, umwereke Imana, umwana akurire mu biganza by'Uwiteka. Ibiganza byacu birandura, ibiganza byacu bikora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Ariko nibura umubwire uti, uvuge uti, nubwo ibiganza byanjye byanduye, ntuzanye umwana wanjye imbere, umwana wampaye, umwana wawe nguyu ndamukuzaniye, aba ari wo mugingo. Murabona ababyeyi basiga abana mu ngo, ugasiga umwana ufite ukwezi uko kumwe, uribaza ni iki kimurinda? Ninde muntu umurinda umwana usize afite ukwezi kumwe? Ukazabona agejeje igihe cyo kukubwira ngo mama ngurira marete, ngurira amakaye, njye ku ishuri. Tekereza ko ari iki kimurinda? Ni umuntu umurera, ni umurezi mwiza wasize mu rugo? Ni uko wowe se uhari? Ni amata meza ugura se? Ntabwo bibaho. Ni Imana irinda abana, nshuti zanjye. Nari ndimo mbereka uyu muti rero uri kuri kamera, ariko Imana yo mu ijuru yonyine niyo irinda abana. Imiti wamusiga yose, imiti ibaho ni byo, ariko banza wereke Imana umwana yaguhaye, umwana wawe umwereke Imana. Niba asigarana mu rugo, uzi ko hari n'umuntu, hari n'igihe uhura n'umurezi navuga ko utari mwiza, akajya kumuha ibintu byamwangiza, Imana igakinga akaboko, ibi murabizi. Akamutereka mu ibase y'amazi guhera mu gitondo kugeza asanga, kugira ngo atamurushya abakina na y'amazi. Imana ikamurindiramo umusonga,
akamuha igikoma kubera yuko amata wenda yayinywereye ntago aricyo nshatse kuvuga aho ya ntimuntera amabuye ariko Imana ikamukuza imukurije muri kwa kunywa igikoma igihe cyo kunywa igikoma kitaragera kandi yari gukuzwa n'amata ikanamukuza kuruta uwanyweye ya mata inshuti zanjye abana barindwa n'Imana mwa babyeyi imwe niba mva ndabizi ko munyumva ariko nitutekereza neza ugasubiza amaso inyuma urasanga si imbaraga zacu ababyeyi zirinda abana dusiga mu rugo n'imbaraga z'Imana nta twebwe se twakora iki tegereza ariko uvuye mu gitondo umwana atarabyuka ntuzi ngo arabyuka ate ntuzi ngo arabyuka arira nako niyo abyutse arira akabona atari mama we iyo yatangiye kumenya ubwenge ahita yumva aceceka wowe yarira akisaza umunsi wose mu rugo bikirirwa aramarira ariko nshuti narabicunze uzacunge kandi abana barira ba mama wabo bahari se waba uzi impamvu barira ariko ba mama wabo bahari nuko barabizi bariyakiri bazi ko umuntu bari kumwe n'ubwo bamuririra si uko basigarana abana bose nta muwe bagira ariko nawe Imana imushyiramo ikintu kimubwira ngo wa mwana wa rero witonde mama wawe ntawe uri hafa ngo umenye yuko ari igihe turi kumwe ngo rero wikiriza k'uyu muntu rega tujye tunyuzamo tunisekere isi ni imishiha gusa isi ni imibabaro murana twazabaho tugerageze turirakise twisekere urumva Imana ikashyiramo wa mwana kutarushya kandi we wagera mu nzu nta nubwo aguha agahenge ngo wambare kugira ngo ashake konga ewana kujya gukaraba ni ibibazo ubanza kumucunga ko atari kukubona ukabanza ugakaraba vuba vuba ukagenda ukamwitaho ibyo ni ibiki rero icyo ni igishyize ubwo burinzi buva ku Mana ni Imana imurinda ni Imana imushyiramo rwa kutarushya hanyuma rero nari ngiye kuvuga kuri uyu muti nanakivuga ku masaha usubiye mu rugo abana basinziriye nuko ngo ikintu uri bupfane na wa mwana ni ukuri mutamike ibere nabwo hatabona tekereza ukabikora nk'imyaka itanu kandi kuko ababyeyi ni ukuri nabo bararushye ufite akazi ufite ibikorwa bitandukanye ufite ishuri ufite n'ibindi bintu bimwe na rimwe harimo n'abagira indi mirimo mu matorero atandukanye ngaho nyumvira ubundi si ubwo umwana azajya kumwitaho ryari ni imbaraga z'Imana zirinda abana mwa babyeyi tukiyemera ufite amata nibyo yuzuye akabati amata agezweho amata ahenze amata meza ku bana ariko ucunze neza ntabwo ari amata murinda hari izindi mbaraga zirinze wa mwana niyo mpamvu ubona akuze hanyuma rero umwana urashaka kumujyana nko mu bantu utizeye imiti ibaho ibintu bibaho abantu babaye babi mwa bantu nicyo nabanje kuvuga ntuziringire umuti mbere yo kwiringira isengesho ringira isengesho wizere Imana niyo izagukorera bya bindi utabasha kwikorera hanyuma rero nawe umuti n'ubumenya uwukoreshe kuko abantu babaye babi ariko tekereza ko umuntu azanwa mu rugo iwawe wabyaye no kwanduza umwana kwa kundi umumuha ngo amuteruye ukavuza guhera umunsi yamuteruye mpaka udufaranga ubonye twose utuvuza mu mwana rimwe na rimwe hari n'abagenderega nabo byanga rwose ukavuza ariko bikanga abantu babaye abagome nawe nugerageza kugira icyo umenya uzagikore kandi iyi ni imiti ya kinyarwanda ni imiti itarimo ibintu wumva ukumva nange ibintu bigize bigiye kure ntabwo nabijyamo impamvu mbamberetse iyi miti ni uko nzi ko ifite akamaro kandi nuko nyizi nyine kandi nanjye nayibwiwe n'abandi nta mpamvu rero kutabasangiza ibyo nzi nanabibutsa ngo nawe n'icyo umenye gisangize mugenzi wawe twese dusange tubeho mu buzima busangira tubeho mu buzima bwigishanya hari ibyo nzi mu utazi hari ibyo uzi nzi tugerageze kubisangira dusangire ubumenyi ni nabwo isi igenda yunguka iyo umuntu atikubiye ubumenyi iyi ni imiti rero ya kinyarwanda ni imiti ugenda ukahira mu murima ni umuti uhitaho aho ku nzira ahubwo ikibazo ni ukuwubona no kumenya ngo iki cyatsi mpiseho ni umuti ubundi imiti baho mwa bantu kandi niyi dukandagira hano hasi ugakandagira umuti wakuvura indwara uzajya kwivuriza iyo utanze amatike n'ibindi byose yego nabyo birakenewe ariko ubuzi wa hafi wawe ukoresha ubuzima bwawe ukaburengera magara yawe ubuzima bukicuma
burya amagara araseseka ntabwo ayorwa. Uyu muti rero uburyo uwukoresha, hari ubwo wenda abantu baba bagiye nko kuza iwawe niyo ukibyara utabizeye, uretse ko n'umuntu abana bo kwizerwa simbizi, gusa wizere Imana mbere, usenge, ushyire umwana wawe mu biganza byayo, niyo izamurinda ibyo byose, ndetse nabo bose baba bagamije kugira ibyo bakora ku mwana wawe, Imana igasubiza ibitekerezo byabo hirya, ikabikura kuri bya bindi byari byerekeje ku mwana wawe. Uyu muti rero uburyo uzawukoresha, uyu muti bawita Kayogera, nizere ko uri kugaragara. Yeye uragaragara, kanshyire kureho gatoya ugaragare. Uyu muti nuwureba urasanga uwuzi ubwo wajya guwucaho utari uzi ikintu umaze, kandi umuntu uzajya abona ari nabyo, ujye unyandikira aho hasi muri comment umbwire utuzi uko wa muti koko uvura, cyangwa se niba wari usanzwe unawuzi unanyandikira umbwire utuzi uko koko utimva kabisa uwo muti rwose. Uyu muti rero nizere ko abenshi bamwe na bamwe nzi ko muwuzi, ahubwo nuko rimwe na rimwe umuntu aba atazi icyo uvura. Nizere ko mwawubonye, hanyuma mbone kubabwira uko ukoreshwa. Bawita Kayogera. Utwo dusogwe muri kubona tumeze nk'utushyimbo turimo ibishyimbo cyangwa nk'uturimo amashaza, nitwo iyo tweze neza tuzamo utubuto, iyo ugaciyeho karavuga, niyo mpamvu nyine bakita Kayogera. Sinzi hari n'andi mazina ariko Kayogera ni ryo urangira umuntu wese agahita arimenya. Uyu muti rero uvura igihorihori, kwa kundi urabona hari n'ubundi buri mwana wese avukana igihorihori, hahandi hano hejuru mu mutwe iyo ukozemo uba wumva akantu karimo gatimbya, yaba ari umwana wavukanye imisatsi myinshi cyangwa ari umwana wavukanye imisatsi mike, bose barakagira. Buri mwana wese muzima avukana igihorihori, ariko hari ikindi cyiza ari kawutindi, hari ikindi cyiza ari icyanduzanyo cyangwa ari ibyo bakoze ku mwana. Iki kintu nta mubyeyi ukizi koko, kiriya gihorihori cyiza gikabije, rimwe na rimwe n'igihe cyiza inyuma hariya mu izingiro ry'imisatsi hariya hejuru inyuma y'urwikorerero mu izingiro ry'umusatsi ukajya kubona ukabona niho kije, cyangwa se cyaba kiri na hano hejuru aho igihorihori kiba n'ubundi ukabona kirakabije kiraroboka hasi ukabona kiratimbya mu buryo bukabije. Ubundi hari uburyo ikira gihorihori gitimbya, gitimbya inshuro nk'iz'umutima w'umwana uri normale utimbya, kwa kundi umutima utera niko nacyo kiba kimeze nke. Gusa umutima w'umwana ntabwo utera nk'isegonda, utera hejuru y'isegonda, hari igihe utera vuba vuba ariko biterwa n'ikibazo nanone afite mu mubiri, ariko umutima w'umwana udafite ikibazo utera munsi y'isegonda ho gatoya, umutima w'abakuru niwo utera niwo utera nk'isegonda. Nawe uzikoreho uzabyumva. Hanyuma rero iki gihorihori kiza gikabije, kiza ubona haraguyemo cyane. Uyu muti rero uravura, uburyo uwukoresha niyo bashaka kukimwanduza ntibifate, cyangwa se n'ibindi birwara baba bumva abantu bafite ibintu byinshi, abana babanduza ibintu byinshi, ugasanga uhora kwa muganga umwana ararira, umwana yabuze amahoro ntasinzira akarira ukibeshya ngo ni cyo mu nda, ariko reka data, icyo mu nda kigira amasaha yacyo, nshuti bavandimwe ba mama mujye mwibuka iki kintu, icyo mu nda kigira amasaha yacyo, kandi nabyo ujye ubisengera, hari igihe haba harimo n'ibindi. Uribaza umwana ni gute afata isaha imwe gusa nijoro mu gicuku akaba ari yarira akarira saa sita zuzuye mu kadomo akageza nka saa cyenda cyangwa saa kumi, cyangwa rimwe na rimwe ukarara wicaye ijoro ryose, mwamwumva ari ibintu bisanzwe. Nibyo umwana wese ukiri muto ararira, ariko se uburyo ariramo, hari uburyo umwana arira ukabona ibi bintu birakabije. Mubyeyi namwe mujye mukanguka, ujye umusengera wambare imbaraga uvuge ngo mu izina rya Yesu ibi n'ibi ibihiga umwana wanjye mu izina rya Yesu bikurwe, umwana wawe asubira ku murongo. Hanyuma rero uyu muti ukaraga utubabi twawo hakazamo utuzi, si ngombwa ngo ujye kuwuronga,
iyo usanze aho uri usanga aho uri aho uteye ntabwo urandura ngo uzane abari bukoresha njye impamvu na uranduye nuko ntagiye kuwukoresha ahubwo ngiye kubereka usanga aho uri ku gitsina cyako hanyuma ugakuraho utubabi ukadukaraga mu ntoki nta mazi ushyiraho ntacyo hanyuma warangiza ugasiga umwana uhereye mu gahanga usubiza inyuma mu irugo utuha tukatumurenza ukadushyira aho ngaho nta kintu kimufata niyo bamufata nta kintu bamwanduza niyo umva niyo baba bafite ibimwanduza umva uziko ya n'igihe uba ugafite iwawe ugasanga umubyeyi araje ati umva ati mpa kuri ka gati njyanye umwana hana ibyo nshobora kubivuga ukavuga ngo ni ukutizera ariko nshuti yanjye utaranyagirirwa mu ishyamba nagira ngo imvura yaho iroroshye irakunyagira ugatoha kandi uri munsi y'ibiti wakugamyemo mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kandi subscribe like na comment sharing no kubandi Imani barindi.